Tubavandimwe twongeye kubasuhuza. Ni Nono Plus TV nanone. Nkuko mubibona hari umuntu twasuye. Ubushize twari turi kumwe twagarutse ngo agire ibintu byinshi atubwira atuganiriza ku bintu bijyanye no guteka. Muraho neza ba? Muraho. Uyu munsi none baduteguriye iki? Nkuko ubushize twari twavuze ku buryo umuntu ashobora kurya ibiryo byiza kandi bifitiye akamaro umubiri. Uyu munsi nifuje kubigisha ukuntu bategura mayoneze mu rugo turaza kwifashisha blender turakoresha mustard cyangwa se moutarde iraboneka mu supermarket cyangwa se ku isoko turakoresha olive oil na mavuta meza agira ibinure bikeya turakoresha na vinaigre umunyu n'isukari n'amagi nibyo tugiye gutegura kugira ngo tujye tubasha kwikorera ibintu nk'ibi ngibi mu rugo tutabanje kujya kubigura biduhenze ikindi tutazi n'ibintu biba birimo yego wow twatangira tukareba murakoze dufite mujye kure dukurikirane turebe akantu kukandi ku buryo natwe mu rugo twazajya tubyikorera tujye gukoresha amagi ane ariko ndabanza nguhe akantu mbare mu mutwe kugira ngo umusatsi wawe utagwa mu biryo abadamu cyangwa se abakobwa dukunda imisatsi rero ni byiza ko mujyuri mu gikoni ufunga ibintu imisatsi ku buryo udashobora kugwa mu byo kurya uri gutegura yego urasa neza hano rero dufite amagi ane ubundi portion ya mayoneze amagi abiri ajyana n'ikiyiko cy'isukari ndetse n'ikiyiko cy'umunyu impamvu dushyiramo umunyu n'isukari no kugira ngo mayoneze yacu itabifitemo umunyu mwinshi cyangwa se ngo ibifitemo isukari nyinshi dufungurire blender turabanzamo amagi ibyo ni igi rya mbere ushobora gukoresha amagi ayo ari yo yose amanyarwanda cyangwa se amapondezi byose birakunda nk'uko mubibona dushyizemo amagi ane turaza gushyiramo ibiyiko bibiri by'isukari ushobora gushyiramo sugar iri brown cyangwa se ugashyiramo n'iy'umweru nta kibazo ibiyiko bibiri by'isukari turashyiramo n'umunyu ariko utari mwinshi cyane iki ni ikiyiko kimwe turashyiramo ibiyiko bibiri ariko bitari byinshi ibiyiko bibiri byuzuye cyangwa bituzuye cyane bituzuye cyane kugira ngo mayoneze yacu itaza kuba ifite icyunyu cyinshi turashyiramo moutarde cyangwa se mustard nayo ibiyiko bibiri ubwo bitewe n'ingano ya mayoneze ushaka gukora mayoneze amagi abiri ajyana n'ikiyiko kimwe cya moutarde ni ukuvuga ngo nimba ushaka gukora mayoneze nyinshi urajya ubara amagi abiri ajyane n'ikiyiko kimwe ni ukuvuga ngo nimba ugiye gukora mayoneze y'amagi atandatu ubwo turashyiramo ibiyiko bitatu bya moutarde turashyiramo na vinaigre vinaigre nayo turabara ku biyiko ubwo ni ibiyiko ni bibiri vinaigre ni ituma mayoneze yoroha kugira ngo ize kuba idafashe cyane ushobora gushyiramo wenda ibiyiko bitatu inabaye nyinshi irenze nta kibazo ni ukuvuga ngo amavuta ikintu adufasha niyo atuma mayoneze tubona ifashe kwa kundi ubona mayoneze ifashe cyane ni ukuvuga ngo iyo washyizemo amavuta makeya mayoneze iba yoroshye washyiramo na vinaigre nyinshi mayoneze nayo ikagira ikoroha amavuta rero nicyo kintu dushyiramo nyuma kubera yuko niyo adufasha gupima uburyo mayoneze yacu iraza kuba ifashemo ushobora kuba utabashe kugura olive oil ushobora gukoresha amavuta y'igihwagari sunflower oil cyangwa se ari amavuta y'igihwagari asa nk'ahenzemo ariko bitewe n'akamaro afite umubiri wacu ntabwo ahenze kuko kugira ngo ujye kwivuza umuvuduko ukabije tugiye gushyiramo rero amavuta muri uru ruvange tugiye guteguramo mayoneze twebwe tugiye gukoresha olive oil ariko ku muntu utayibona nta kibazo ushobora gukoresha amavuta nayo adafite
ibinure byinshi kuko niyo agirira umubiri wacu akamaro ndetse niyo ukoze mayoneze ugakoresha amavuta yanga yasanzwe za mukwano za golden mayoneze ihita ifatana cyane no kuvuga ngo ntaga bari nzima ni byiza ko dukoresha yanga cyangwa se igihwagari nandi mavuta ari abafitemo cholesterol nkeye amavuta rero turashyiramo amavuta atari menshi turabrandinga bitewe n'uburyo mayonnaise yacu irimo irafata tumenye niba twongera amandi cyangwa se niba turekeraho hari abantu babashaka mayonnaise ifashe cyangwa se idafashe cyane no kuvuga ngo nitubona yafashe cyane turarekeraho yego yego dushireho umufuniko nizeye ko mwibuka ibintu byose twashize yego yego twashizemo amagi twashizemo isukari twashizemo umunyu umunyu dushiramo motari dushiramo vinaigre dushiramo n'amavuta ubu ngubu tugiye ku brandinga kugira ngo ya mayonnaise yacu noneho byivange ndetse tugenda tubona n'uburyo ibara rigenda rihinduka murabona ko ubu ngubu deja yamaze gufatana ariko ntago bira ntago birivanga neza yakomeza ku brandinga murabona ko bikirekuye wenda na Amerika biracyarekuye turangiramo amavuta kugira ngo ifate hari abantu wenda ashaka kubona dusukamo amavuta bakavuga bati aya mavuta ko ari menshi arica abantu ibibazo nk'ibyo ariko aya mavuta ushobora kuyarya biba bigiye biri ku rugero ni ku bipimo kandi amavuta twakoresheje nta kibazo kuyakoresha ari menshi cyangwa se ari make nta kibazo atera turongera turabona ko uko tugenda tubrandinga ifata ndetse n'amabara agenda ahinduka murabona ko igenda inahindura ibara igenda gusa nk'umweru turongeramo utuvuta kugira ngo irusheho gufata tuyishaka isa nk'ifashe mu kuntu twongere tubrandinge ndikwenda tubereke ko maze guhinduka urabona kiri kugenda ifata uko tugenda twongeramo amavuta yego wenda umuntu ashaka no gutestinga kumva se bimeze gute urumva ko deje ifite gunu bwitarafata mayonnaise yacu rero ntagira afata neza nkuko tubishaka turongeramo amavuta kugira ngo ize gufata kandi amavuta nayo atuma ya mayonnaise yacu isa umweru kwa kundi tubona mayonnaise nyine tugura ziba zisa umweru aya mavuta muri yangana ari kuza gake gake babagira ngo tutarya amavuta menshi ariko ushaka kuyarya rimwe na rimwe cyane ko ayo ngayo watubwiye yuko nta kibazo aya nta kibazo atera ku mubiri murabona ko rya bara ry'umuhondo riri kugenda rivamo rya motarde murabona ko mayoneze rero irimo iragenda ihinduka iri guhinduka umweru kandi iri gufata turangiramo tuvuta na none kugira ngo yongere yegerane amavuta kandi akamaro kayo muri mayoneze niyo atuma mayoneze buriya idapfa amavuta buriya nayo atuma ibintu bidapfa nyine hari nk'ibintu tugura ugasanga wenda nka tuna fish usanga ibiri mu bintu by'amavuta ari amavuta atuma ishobora kumara iminsi itarapfa niyo waba udafite frigo
turangira turebe uko bimeze. Muri kubona ko iri kurushaho gufata kandi nibara iri kurushaho guhinduka. Tumaze kongeramo amavuta rero nanone kugira ngo mayonnaise yacu ibashe gufata neza kandi mbese ibyimbi. Noneho wabonye inshuro nyinshi nabikoze, kagusabe nawe utubrandingireho gatoya kuko deja yamaze gufata. Urabona ko mayonnaise yabaye umweru, yabaye mayonnaise isanzwe. Urakoze. It's magic. Ntabwo ibintu mwakwiyumvisha, ni ibintu umuntu wese byamutangaza. Murabona ko ya mayoneze yafashe abantu twatangiranye kino kiganiro tukagisozanya. Murabona yuko mayoneze yacu agihinduka tubibona, kandi tuyikoreye mu rugo irasa umweru, ndetse ibintu byose twashizemo ni ibintu bisanzwe, ibintu tuzi. Apana kumwe ugenda ukagura mayoneze mu supermarket utazi ibintu byose birimo. Hano byose turabizi kandi ni ibintu bifite umubiri akamaro. Wenda ushobora no kutestinga ukumva ko umunyu ari uwo nguwo cyangwa se isukari. Urumva ko ari mayonnaise isanzwe. Iraryoshye. Mwakoze rero kubana natwe muri uburyo twaberekaga ukuntu ushobora kwitegura mayonnaise mu rugo. Murabona yuko mayoneze rero tuyikoreye mu rugo kandi ikaba tuyikoze mu gihe gitoya, irasa neza kandi iraryoshye. Ubwo rero nk'uko wakundi abashyitsi bagutungura, nta mayoneze ufite ushaka kwigura kano kamotaride kandi nta n'amafaranga ufite wenda ko kanya yo kuba wahita ubona amafaranga yo kugura mayoneze. Mayoneze ishobora guhaza abantu benshi. Kano kamotaride karaboneka mu ma supermarket, kano gato yakagura ibihumbi bitatu cyangwa se biri 500. Urumva ko ari amafaranga make cyane kandi mayoneze nk'iyi twakoresheje, urabona ko ni nyinshi cyane, nyinshi cyane kandi twakoresheje ibiko bibiri byonyine. Ubwo rero ubu ni uburyo bwiza bwo gusavinga kandi tukikorera ibintu neza. Murabyiboneye, murabyiboneye ko mayoneze ibaye nziza cyane. Ntaniye na zimwe dusanzwe tubona, irakomeye. Reka dushimire uyu mushefu wacu Baraka. Turagushimira cyane kandi tugushimiye ko ibingibi tutatwizeho ibintu byinshi, tutatwizeho ibintu byinshi. Ababikurikira nabo buriya nabo bazagenda bagerageze muri komenti bazaho bagomba kwandikaho bati twarabishoboye, bya bintu koko nibyo biroroshye. Turagushimye cyane. Murakoze cyane, murakoze kuntumira. Wenda nshobora kubereka uburyo na mayoneze twayikoresheje ku gasalade cyangwa se no ku muceri, icyo waba ufite cyose. Ariko njye ntuma agasalade ariho byahita biba byahita bibasaba. Reka dutegure agasalade gatoya ntacyo, ubundi dushyiremo na mayoneze yacu tuyirye, mubone ko tutanabakoreye n'ibintu dushobora kuryaho. Mayoneze murayibona hano twayirimo mu container. Agiye gukomerezaho atwereka ese iyi mayoneze noneho twayirya kuki. Dutegurira agasalade ubwo njye natangiye ku bintu by'amafunguro mba nkorera imbere. Tugiye gukora rero agasalade koroheje, turakoresha ibintu nabyo ushobora kubona mu isoko cyangwa se ku mabotike. Dufite igitunguru cy'umutuku, wavura y'icyatsi ndetse n'inyanya z'umutuku. Ibitunguru turakata dutoya. Ku bantu badakunda ibitunguru rero, kwakunda ibihumura mu kanwa, ushobora kubikata ukabanza ukabibiza mu mazi. Iminota nk'itatu ureka amazi akabira ukabishyiramo, ubundi ugahita ubikuramo. Kwakuntu bisumeringa mu kanwa cyangwa se kumwe biba bipika,
ukakirya ukumva ugiye nko kwituzana marira ibyo bintu byose biragabanuka ariko twebwe kubera ko tugishaka cyose turagikoresha ari kibisi turakata dutoya igitunguru cy'umutuku ikiza cyacyo cyongera ibara muri salade hari abantu bakunda ibitunguru by'umweru ariko ngiye nkunda icy'umutuku hari ukuntu gitangiye kundya mu maso ariko ako niko kamaro kacyo turaba tubishyize hano ku isahani turakata ndetse n'akanyanya cyangwa se urunyanya ego inyanya nazo ni nziza ku mubiri abantu bifuza kugira uruhu rwiza nk'uyu muvandimwe turi kumwe ushobora gukoresha urunyanya ni rwiza rwongera gucya ku ruhu inyanya nk'uko nabibabwiye ni nziza ku mubiri zituma tugira uruhu rwiza urwo nizo nawe ukoresha nge ntabwo ruraba rwiza cyane nk'urwawe ariko niyo mpamvu nanjye nifuje kurukoresha ndongeramo n'ikindi gice kuko urunyanya rutuma salade wumva iri juicy cyangwa se ifitemo akantu ko koroha hari abantu bakunda gukuramo zino mbuto zo mw'imbere ariko ntabwo ari ngombwa nazo ni nziza kuzikoresha burahagije turashyiramo na poivre y'icyatsi impamvu navuze poivre y'icyatsi hari abantu bashobora kwibaza kuki yabivuze hariho poivre z'amabara menshi hariho iy'icyatsi y'umuhondo iy'umutuku nazo ziraboneka uretse ko hano mu Rwanda izandi mabara usanga zihenze tumenyereye twebwe gukoresha iy'icyatsi niyo mpamvu iyo nakoresheje ushobora kuyibona hafi yawe ku mabotike hose e poivre turakata dutoya kuko hariho abantu badakunda kuntu imera mu kanwa ariko hariho abantu bavuga ngo ntabwo twajya poivre mbisi ariko kuko ubibonye ko tugiye kubikora nawe uzabigerageze uzasanga nta kibazo rwose ku bijyanye n'umumaro wa poivre iy'icyatsi n'umuhondo niyo y'umutuku watubwiye umumaro ari umwe umumaro ni umwe zose ni poivre ahubwo bitewe n'ukuntu twifuza ko ibyo kurya byacu biza mbese bihindura kureje ubwo rero iy'icyatsi niyo twahisemo niyo byatworoheye kubona ariko n'izindi zose nta kibazo yego salade yacu ugira ngo ntibaye hariho abantu bumva salade bakumva nyine ni gutegura ibintu udafite kokombre ntabwo wakora salade udafite amashu ibintu nk'ibyo ngibyo kumva ntabwo yakwika ya gasalade mu rugo ibi ni ibintu biri simple kandi umuntu wese ashobora kubona salade yacu turashyiramo akavinegre gakeya kugira ngo turwanye amabakteri wenda ashobora kuba arimo kuko ibi ni byo kurya bibisi turashyiramo akavinegre gake ubundi tugusabe udushyiremo ya mayonnaise babibone ko dushobora kuyirya nabibutsaga ko ino mayoneze waba ufite frigo cyangwa se waba utayifite ino mayoneze ushobora kumara iminsi itatu itarapfa ni ukuvuga ngo ikiza ni ugukora nkeya kugira ngo twirinde ko wenda yakwangirika ukora iyo ubasha kurya amagi abiri njye nakoresha amagi ane niyo mpamvu nakoze mayoneze nyinshi ushobora gukoresha amagi abiri ugakora akamayoneze gakeya mukoresha agahita gashira yego bihagije gira iyi ngiyi irabaye turavanga murabona ko rwose uri kubibona ukuntu ibintu bimeze ni magic birimo birahumura ku bantu bakunda kora salade abantu bibeshya ko ibintu nk'ibi ngibi umuntu abisanga mu mahoteli abisanga mu maresitora akomeye ariko aka kanya murabona ko tubikoreye mu rugo rwa chef Baraka ni ibintu byoroheje
utwaye giye kinini murabona ko namabara ari menshi atandukanye anga dufite rero nimbuto zitwa olives izi olives nazo ziraboneka mu supermarket ariko utanazifite nta kibazo ngiye kuko narinzi ifite nifuje kuzikoresha turashyiramo duke yako nazo zongera uburyohe ndetse zifitiye n'akamaro umubiri izi ngizi zirahagije ushobora kuzikata cyangwa se ntuzikate nazo urazivanga uyu munsi urabona ko nawe wabaye umutetsi nabaye umutetsi tuvangiye ubundi ino salade twitegure kuyirya birahumura cyane birasa neza urabona ko nanjye nabaye umutetsi rero dufite ibirayi ndetse n'amagi twabitogosheje ntabwo nabiberetse ibyo nabiteguye muranyihanganira kuko uyu munsi isomo ryari rya mayoneze ubwo rero tugiye kugusaba kano gasarade utugaburire mbese ukoresheje bino birayi ndetse n'aya magi murabona ko nanjye ngiye kumutetsi yego tugaburire ibirayi bitogosheje rero murabizi ko ari byiza si ngombwa ko buri munsi urya ifiriti ushobora gukoresha n'ibirayi bitogosheje nabyo indyo yawe ikaza isa neza kandi nayo ifite intungamubiri zose zihagije ibi birayi murabibona twabitogosheje bisanzwe tubikatamo inshuro enye nka kwa kundi ukata ibirayi ugiye guteka amasote ubona ko rwose ukuntu uri kubitegura bisa neza cyane tayapeti twashizemo namagi kugira ngo indyo yacu ize kuba yuzuye murabona harimo ibitera mbaraga ibyubaka umubiri ariyo aya magi dufitemo na salade ariyo irindi rwara ni byiza ko buri gihe uteguye ibiryo wibaza uti se ibiryo ngiye kugabura bifite akamaro ki hari ukuntu usanga twitegeye imiceri ugakubitaho ibirayi ugakubitaho ibitoki ibyo byose ni nkaho utanze ingimo ariko gutya murabona ko iyi ndyo yacu yuzuye kandi isa neza murabona ko salade tumaze gutegura na chef Baraka yabaye nziza twashizeho n'ibirayi bitogosheje n'amagi murabona ko bisa neza chef Baraka ibi bintu ni ibitangaza ku bantu bata hari abantu bazi ko nk'ibi umuntu umuzaniye ibiryo nk'ibi ngibi ahita yumva yuko byanga bikunda bivuye muri hoteli runaka ariko ni ibintu twateguriye ni ibiryo twateguriye hano kwa chef Baraka na testinga nkumva ikibazo zose byaho ubereke uko mayoneze twakoze yizewe kandi umuntu wese ashobora kuyirya nanjye ndyeho biryoshye cyane ni ibintu umuntu atabasha gusobanura gusa kanongereho ni boku reka tubashimire abo twabanye kandi tunabararikira ibiganiro bizakurikiraho gusa chef Baraka iki kintu watubwira kuko njye nemeye ndanishimye biraryoshye cyane
ni ibintu ubona ko ukora uzi kandi usobanukiwe n'iki kindi bakubwira ikintu nababwira cyambere ndabashimira kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro kugeza ku musozo mwabonye ikintu mayonnaise twayikoze ndetse mbere cyo nda n'uburyo ushaka kutuyikoresha mu rugo ugize nk'abashyitsi bagutunguye ikindi kintu nababwira ino channel tujye tuyikurikira cyane kuko tuzigiraho ibintu byinshi bitandukanye nanabasaba mwese gukora subscribe. Ikindi mujye muduha comment zihagije mutubwire ibyo twakosora ubutaha ibyo twakongeramo nibyo mwifuza wenda hariyo zongera bakantumira nkuko ngiye bakantumira ndabashimiye cyane ikindi ndabasaba kujya kuri Instagram page yanjye ni baraka akadomo rehema akadomo karindwi karindwi muzagenda mubona ibyo nyinshi tugenda dutegura namwe mugende mubyigiraho murakoze cyane reka tumushimire chef baraka turagushimiye cyane kandi twizera yuko tuzakomeza gufashanya kuko ufite ubumenyi bwinshi tukeneye kandi cyane no gusangiza bagenzi bacu murakoze cyane tunabashimira cyane tunabasaba gukoraho subscribe like na comment kuko comment burya nizo zituma tumenya twakora iki cyenewe turabashimiye cyane ni Nono Plus TV Nono Plus TV ni mwa.